turabasha mwebwe mwese mudukurikiye muri uyu mugoroba uyu munsi turi ku itariki ya makumyabiri na kane ni ukwezi kwanze umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane duteraniye rero hano kuri radiyo ijwi ry'ibiyaga bigari tukaba tuje kugira ngo ku butumire bwa rwanda national congresse kugira ngo batugezeho ikiganiro mbwirwa ruhame kugira ngo babashe gusubiza bimwe mu bibazo tumaze iminsi duhura nabyo ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibyo tugenda tubazwa n'abanyamuryango b'imiryango itandukanye uyu munsi rero tukaba turi kumwe nyine n'abayobozi bavuye muri rwanda rashono kongeresi turi kumwe na korudinateri umwungirije umunyamabanga kandi tukaba turi kumwe na none muri sitidiyo na ambasaderi jean marie uvuye muri mu rwego rw'abubatsi bitemewe ubuza abanyarwanda akaba ari umuvugizi ariko kandi akaba ari no kuri radiyo ryijwi iry'ibiyaga bigari reka noneho ntatindiye abanyarwanda abanyarwanakazi mudukurikiye kuri uyu munsi dusabe mu huza wa rwanda national congress kugira ngo asuhuze anatubwire abo bari kumwe hanyuma akomeze atubwira impamvu yatumiye itangazamakuru izamara rijyanye ubwanatwara urakoze cyane ubwanakayitare ngusuhuze cyane kandi mbashimire ko mwashoboye kwitabira ubutumire bwacu nshimire kandi nsuhuze ambasada jean marie kandi nsuhuze bagenzi banjye bari kuri uyu murongo Uh, w'abanyamakuru uh, vice chairman w'ihuriro nyarwanda comrade uh, rukundo <coughs> na secretary general cyangwa umunyamabanga uh, komrede serugendo uh, ngewe uh, ntwari franka nkuko mubizi umuhuzabikorwa uh, mukuru w'ihuriro nyarwanda rwanda national congress uh, komerede nshimire kandi nasuhuza abanyarwanda aho bari ku migabane y'isi hose muri afurika mu burayi muri amerika n'ahandi hose cyane cyane kandi dushimire abanyamuryango b'ihuriro nyarwanda na bagenzi bacu bo muri arabibi buriji umwuka akazi keza bakomeje gukora mu guhuza abanyarwanda bakuraho ibikuta bishobora kubabuza gushyira hamwe kugira ngo bakureho ingoma y'igitugu uyu munsi rero twatumiye abanyamakuru kugira ngo muze tuganire kandi tubasobanurire ibintu ntabwo ari byinshi ni ukugira ngo dukureho ikiba gishobora kuba cyateza urujijo mu banyarwanda cyangwa byatuma gahunda zo ziturangaje imbere kugira ngo zibe zagenda neza iki kiganiro rero mbwirwaruhame cyangwa press conference twahamagaje niyo ngingo nyamukuru kugira ngo dusobanurire abanyarwanda ejo hatazagira uwongera kugira ngo ajijirirwe cyangwa avuge ngo ihuriro nyarwanda rwanda National kongeresi ninde uyiyoboye niyi iri mu iteme cyangwa arabibi kugira ngo bisobanukire abanyarwanda bose ariko ubwo ngubwo ndaza gusaba komerede sekurita regenewe cyangwa umunyamabanga ze kubasomera itangazo nanone twashyize hanze kugira ngo bisobanuke neza impamvu rero nyamukuru cya iya mbere ni uko ngo tubasobanurire uburyo ubuyobozi bw'ihuriro rwanda nashono kongeresi ariyo inyoboye n'akazi irimo ikora n'aho itandukanira n'ibindi mushobora kuba mwarabonye kandi n'izindi nyandiko nabonye zisohoka ariko s'indi bunabitindeho kuko ntabwo ari zo gahunda ziraje ishinga abanyarwanda uretse kugira ngo tubakure mu gishobora kuba cyabashyira mu rujijo urwo ari rwo rwose ariko ikindi gikomeye ni uko nanone twaje kugira ngo mu ruhame rw'abantu dushimire kandi akazi keza kandi dushimira ni uko twongeye gusubira muri arabibi twatangiranye n'abasangirangendo bose kandi bakaba barongeye kumva yuko ntacyo bitwaye twongeye gukomereza hamwe kuko gushyira hamwe n'imbaraga z'abanyarwanda twese n'ibyo dukwiye kuba bituraje ishinga cyangwa ibyo tugomba kuba dushyiramo imbaraga zose nk'uko mubizi rero ihuriro nyarwanda ryatangiye bibiri na cumi muri tweyinte teni itariki cumi n'ebyiri ubwo aho abanyarwanda b'ingeri zose bahuraga bagasaba bamwe mu bo batoranyije kugira ngo bagende basinye ibyo bita dekararashoni byatangije ihuriro nyarwanda nkuko muri izi rwanda nashono kongeresi ntabwo ndi ndibujye muri byinshi kuko twese muzi akazi nkuko turi aha ngaha ryewe ari vayisikeya ari umunyamabanga muzi akazi uko twatangiye nibyo twakoze mu ihuriro ariko wenda byaba byiza kugira ngo wenda ngewe nagira icyo mbabwiraho mu byo twakoze ihuriro ritangiye ngewe ubaganiriza ubu ngubu uyoboye ihuriro ni ngewe aricyayamani cyangwa umuhuzabikorwa ku mugabane wa afurika ihuriro ritangira bibiri na cumi akazi nakoze mu ihuriro ngira ngo uwareba kuri gugu byasobanura kurusha ibyo navuga ariko uko n'abayoboye imyigaragambyo uko nashyizeho inzego n'abagenzi bangiye ntabwo nabikoraga agagihe intambara twarwanye n’umwicanyi kagame zirazwi inshuro bagerageje kutwica zirazwi ariko witeka kuko yari yatidufitiye imigambi yo kugira ngo tube twashobora kubohoza u rwanda rwacu ni na mpamvu kugira ngo nibaza yuko tukiriho kubera ko ako kazi katarakora mvuye kuba umuhuzabikorwa ku rwego rwa afurika icyo gihe south africa nyibera nayo umuhuzabikorwa uko icyo gihe inzego twahise dushyiraho inzego zitandukanye ku mugabane wa afurika ariko ubwo mvuye kuri urwo rwego nyiyobora mba n'umukomiseri mukuru n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ibibazo by'impunzi ibyo iyo manda nayo ivuweho mba uwukuriye urubyiruko rw'ihuriro nyarwanda aho twari mu bikorwa byinshi byageragezaga guhungabanya umwanzi no kugira ngo turebe ukuntu twakuraho ingoma y'igitugu ayo matora rero yagiye gukurikiraho mu by'ukuri ngira ngo ibibazo twaje guhura nabyo ni uko bakuru bacu ari nabo icyo gihe twari tuyobowe na jerome na nayigize iki aho kuko ihuriro nyarwanda ritangira gahunda twari dufite ya mbere twari ugukuraho ingoma y'igitugu ariko tukabikora mu buryo buciye mu buryo bw'amahoro ariko tukimakaza umuco wa demokrasi kandi twese tukubahiriza amategeko n'itegeko nshinga ryarriyoboye cyangwa ihuriro nyarwanda ryagenderagaho ariko byaje kugaragara yuko uh, mu bari badukuriye icyo gihe ibyo bitari bikiri ibintu bari bashyize imbere ariko uh, kubera yuko umuco wa demokarasi no guharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu no kwishyira tukizana ntabwo byoroheye abashakaga kuburizamo uwo muco wa demokarasi ngo bikunde twagiye kujya mu matora rero uburyo itegeko nshinga rirahinduka uburyo bagombaga ibyo twebwe icyo gihe twabyise nko kuryidoderaho aho abari bari ku butegetsi bendaga kubuhereza abo ubishakiraga icyo gihe ntabwo byakunze kugeza aho intara zose twari dufite zirenga umunani zafashe icyemezo cyo guhagarika abari bayoboye ihuriro nyarwanda icyo gihe barimo n'uwo mwabonye ejo bundi yandika itangazo ari we dr hakizimana barahagaritswe uburyo intara yonyine bari basigaranye yari intara y’ububiligi n'abandi bantu ku giti cyabo icyo gihe rero twebwe twabifashe nk'aho ntabwo ushobora kwita ihuriro kandi hurira ari abantu utagifite babayoboke batagihari manda rero twahawe n'abayoboke ni ukuvuga ngo twafashe manda yagombaga y'igihe cy'amezi atandatu kugira ngo twongere dusubize ihuriro ku murongo twongere dutange ihumure tugaragariza abanyarwanda y'uko gahunda twatangiye tukiriho tugarura abari barirukanka mu buryo budasobanutse kandi baragarutse koko dushyiraho inzego z'agateganyo nyine zagombaga kuyobora iyo nzi noneho dushyiraho itegeko nshinga ryari ryitorewe n'intara kuko intara ya Australia, intara ya South Africa, intara y'ubufaransa intara y'ubwongereza zose nk'uko muzizi zari z'ihuriro zose zarasigaye Abo bantu nta n'umwe batwaye icyo gihe rero byaba ari ukwigizankana cyangwa ari ukubeshya abanyarwanda nka biriya kagame avuga ngo baramutora kandi abizi yuko nta n'umwe umutora Uh, akavuga ngo arabayoboye nibyo rero nanone dutangiye kubona aho abanyarwanda baba batagifite abayoboke bahaguruka bakiyitirira izina bakumva babifiteho ubushobozi kandi ubushobozi ari ubw'abaturage niyo bakubwiye bati ruhuka noneho hagira abandi bagye shobora kugerageza bagafata ihuriro bakarishyira ku rundi rwego uh, bakanga bakagundira ibyo bintu by'izina bakirirwa kumva ngo n'uko ufite YouTube ibyo bikumva yuko byaguhereza uburenganzira bwo gufata abanyarwanda bugwate ibyo rero basangira basangirangendo nshuti bavandimwe mu bayoboke b’ihuriro nyarwanda n'abanyarwanda muri rusange ndimo ndagerageza kugira ngo mbabwire mu buryo bwa bwa samare cyangwa mu buryo bugufi kuko ibintu twarabisobanuye turabisobanura ariko iyo tubonye abantu bakomeje kugira ngo bajijishe abanyarwanda cyangwa bababeshye biba ngombwa kugira ngo twongere tugaruke kandi dusubiremo ibi bintu twavuze rero murabona umwanya wo kubaza ibibazo ariko ubu nifuzaga kugira ngo nsabe umunyamabanga w'ihuriro mukuru ari we comrade serugendo adusomere itangazo twashyize hanze rishimira kandi rishimangira rishimira yuko arabibi yongeye kutwakira ikindi yuko turi kumwe nayo ariko ikindi no kugira ngo tugaragariza abanyarwanda yuko nta huriro rihari ihuriro niririmo abayoboke niririmo, Uh, irifite umurongo wo kugira ngo dukureho uh, uh, nyakibi kandi dufatanyije n'abandi banyarwanda na sosayete zindi zigomba gushyira hamwe abanyarwanda aho apana abashaka ashaka ibyo rero nibyo niby'umunsi byatuzinduye ariko ubwo muraza kubaza ibibazo kugira ngo aho ahakeneye umucyo twongere uh, tuhasobanure bagenzi baje nk'uko twazindutse murakoze cyane rero kansabe sekirita rigendero abe yadusomera iryo tangazo murakoze cyane murakoze celemene reka mbasuhuze nsuhuze abatwumva bose n'abazatwumva itangazo ry'ihuriro nyarwanda arensi ihuriro nyarwanda arensi riramenyesha abanyamuryango bose inshuti n'abafatanyabikorwa n'aba n'abanyamuryango n'abanyarwanda bose ibi bikurikira ihuriro nyarwanda arense kongeye kwemeza no gushimangira ubufatanye bwacu n'urugaga rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda bose urwego RBB. ihuriro nyarwanda rishyigikiye bidasubirwaho ibyemezo by'urwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda bose kandi twiteguye gutanga umuganda wacu kugira ngo tugeze ku banyarwanda impinduka bifuza twese dushyize hamwe ihohoterwa nyarwanda se byongeye gushimangira ko gukorera hamwe bwo buryo bwonyine bushobora kwihutisha urugamba rwo gukuraho ingoma y'igitugu ya arapiyefu akaba ariyo mpamvu rishyigikiye abiyemeje guharanira impinduka y'ubutegetsi bw'ingoma y'igitugu ya arapiyefu cyane cyane abiyemeje guhuza imbaraga haba ari mu rwego rwa arabibi n'ahandi ihuriro nyarwanda arense ryamaganye uwo ari we wese wifuza gutandukanya abanyarwanda no gusenya iteme riduhuza yifashishije politike cyangwa se ayandi mayeri yose uyu ni umugambi mubisha tuzakomeza kurwanya nk'uko turwanya ingoma y'igitugu ya paul kagame na rpf ihuriro nyarwanda rns ryiyemeje gukomeza guharanira uburenganzira bw'abanyarwanda bose tutavanguye ndetse no gushakira umuti ibibazo abanyarwanda bafite byatewe n'amateka akomeye twanyuzemo kandi tubijeje ko tuzakomeza gukora ibishobotse byose kugeza igihe tubigereyeho Pretoria itariki ya makumyabiri n'eshatu inzeri mu bihumbi bibiri na makumyabiri na kane bikaba byashyizweho umukono n'umuhuzabikorwa mukuru w'ihuriro nyarwanda arensi frank nwari murakoze murakoze comrad secrute regenero reka rero dufungure urubuga kandi ntusabe wowe umunyamabanga noneho udufashe kugira ngo uzajye utanga amagambo kugira ngo abasha bifuza kugira icyo tuba tubaza cyangwa gusobanuza tube twakongera tukababaza amenyo tukabasubiza mu buryo butomoye murakoze cyane bwa wowe tekofu ubwo twakomeza bagenzi bacu niba hari ufite ikibazo ku byo tumaze kuvuga cyangwa se igitekerezo ubwo umwanya twawubaha n'abasabye ijambo bwa na denise rugendo yego claude murakoze cyane menya ahari nabi ntabivuze mbere nitwa claude marie abiri n'aduka gitare ubundi kuri radiyo televiziyo kuri radiyo ijwi ry'ibiyaga bigari ee ikibazo cya mbere nge ingirango wenda nubwo umuhuzabikorwa yaduciriye muri make uko ihuriro nyarwanda rya rns rya ryatangiye nuko ryagiye wenda abantu bamwe bagaragaza intege nkeya cyangwa se ubushake bukeya bigatuma bakurirwaho icyizere nta watsinjya kubivuga hanyuma bikaza kongera kugaragara ejo bundi nyine aho batangiye kuvuga ko nta buriro bafitanye n'urwego rw'abo rw'abubatsi rw'ibiteme ruhuza abanyarwanda ndetse ko barivuyemo nkaba ntekereza ko aricyo cyatumye gutera cyakomeje gutera urujijo kuri twebwe abantu bakurikira ndetse n'aba n'abagendera cyane ku mbuga nkoranyambaga mu by'ukuri mu minsi yashize urwego rw'abubatsi b'itemeri ruhuza abanyarwanda bo basohoye itangazo nako ntabwo ari itangazo n'imyanzuro yavugaga ko bishimiye kuba barakiriye umunyamuryango mushyashya ari we rwanda nashilo kongoresi ndetse n'indi myanzuro yari iri muri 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 iryo tangazo basohoye ariko uyu munsi rero tukaba tubona uru runyuranyurane rw'amatangazo kuri uyu munsi rero nagira ngo wenda hari mutubwire noneho niba uruhande hari uruhande rwita ara enise hariya rutari muri ara bibi hakaba n'uruhande muri mu mutubwira uyu munsi ruri muri ara bibi narwo rwitwa ara enise nagira ngo mukureho icyo kintu abanyarwanda mu by'ukuri kuko uko ara enise yatangiye n'uko bamwe mu basinya amatangazo wenda mwarimuwara wakuyeho icyizere cyangwa se mwarimuwara basezereye uyu munsi bakaba barimo basinya ni ikihe kibaha regitimenti ariko navuga ni ikihe kibaha ingufu zo kwemeza koko ko ari mwe mwe kurusha uriya wundi wanditse iryo tangazo n'abo bari kumwe nubwo tutigeze tubabona twiza amahirwe y'uko kubagira rimwe muri umubare ufatika uvuye muri komite ariko noneho ni ikihe koko abanyarwanda bashobora kugenderaho bakavuga bati iri iyi niyo rwanda nashino kongeresi ntago ngiye kuvuga ngo iri ni ishami iyi niyo rwanda nashino kongeresi mu by'ukuri wenda na arabibi turi kumwe n'umuvugizi na bashobora kutubwira bati iri niyo twahisemo kurusha iri ngiri rindi rivuga ko ridafite aho rihuriye nagira ngo aho hantu muhatanga umucyo sinzi niba wenda ikibazo cyane cy'umvikana murakoze murakoze cyane komeredi kayitare kandi ngo ndaza na bagenzi banjye kuza kunyunganira ariko hari ibintu bitatu urabajije uti ni igiki kigaragaza koko ko ihuriro abanditse cyangwa ngo bararyitirira bitandukanira hehe reka nsobanurire abanyarwanda kuko twese ubu n'impamvu turwanya kagame ntabwo turwanya kagame nk'umuntu turwanya kagame kubera ari umunyagituku igitugu rero bisobanuye iki ni igihe ukoresha imbaraga utahawe bande baguha imbaraga imbaraga zihabwa n'abaturage imbaraga mu rwanda zihabwa n'abanyarwanda muri rusange ariko nk'uko turi hanze ubu tuzihabwa n'abanyamuryango iti is on record cyangwa ni ibintu buri umwe yakiyereka cyangwa ziwari uzihurira iryo ari ryo ihuriro ryari rifite intara zigera ku munani zari zifite abayoboke benshi hari intara ya afurika y'epfo hari intara y'ubwongereza hari intara ya australia hari intara y'ubufaransa hari intara y'ububirigi Amerika yari isigayemo abantu wabarira ku ntoki ubwo rero iyo wumva izo ntara nkubwiye izo ntara zarahagurutse ukuyeho iy'ububirigi gusa niyo ya amerika ngo iyo irimo abantu itari igifite inzego baravuga bati aba turabahagaritse bajya uruhande ibyo ni byo twita demokarasi niba duharanira demokarasi koko mu gihe abanyamuryango bakubwiye ngo baraguhagaritse ntabwo uvuga ngo ngewe ndabayobora ku ngufu icyo ni icya mbere icya kabiri mu gihe turushaka kwimakaza demokarasi wowe kandi ugacaho mu mbabare rengira ngo sinzi niba numvikana turakumva ntimundi neza ubu yego noneho kugira ngo mwimakaze demokarasi bishingiye ku mategeko na ishingiye kuri demokarasi n'inyandiko cyangwa amategeko muba mwarishyiriyeho abandi bakayafata bakayashyira uruhande icyo gihe ntabwo wavuga ngo mu gihe abanyamuryango baguhagaritse wowe urakomeza ubayobore rero komerende kayitare icyo ni cyo ngo mbwira abanyarwanda ubu ngubu ihuriro nyarwanda twe duhagarariye ni ryo rifite abayoboke icyo gihe rero ntabwo wazabuza buri muntu wese ushaka kujya kuri yutubu ngo afate mikoro avuga ati ngendayobo ibyo ntabwo wamubuza ariko rero ukuri ko kumeze ni uko ihuriro nyarwanda duhagarariye ari ryo huriro rifite abayobozi abayoboke kandi ari ryo rifite gahunda yuko ari ryo rifite gahunda yo gukuraho umwanzi ntitikibyerekane ni ikihe iyo baba bari bagifite gahunda nk'iyo twatangiye twubaka ihuriro ntabwo bakabaye bavuga ngo ntabwo turi dushaka kujya muri rbb rbb n’ubundi ikigaragaza yuko bari barananiwe ni impamvu barivuyemo ntushobora kuva aho imbaraga ziri aho abanyarwanda barimo bahuza imbaraga kugira ngo bakureho ubu abanyarwanda bose ibyo numva atari ibintu bikwiye kugaragaza sayansi nyinshi ni komoni sensi komoni sensi iravuga ngo iyo mwishyize hamwe mugira imbaraga nyinshi rero arabibi yonyine ubu turimo twishimira kuba twasubiyemo ni umuryango ukuraho ibikuta bituma abanyarwanda badashyira hamwe ni wa muryango utuma kugira ngo abanyarwanda begerane baganire ibibatandukanya barebe ibibahuza kugira ngo bubake umuryango nyarwanda kuko utubatse umuryango nyarwanda nta n'ubwo wazubaka igihugu cy'u rwanda ibyo rero ababirwanya icyo kikwereka yuko ibyo ntabwo ari byo ihuriro nyarwanda nk'izina rya uko risobanura ntabwo ari byo bigaragaza ryahuriro ariko rero nakubwiye ngo iyo udafite abayoboke ntabwo wayobora none ese wakiyobora ukavuga ngo urayoboye kandi utagira abayoboke ibyo rero byumvikane ibyo ngabo ibyo baba barimo n’urugomo, ni za tendense za dicitetashipu ni za tendense zo kumva yuko wowe utabikoze nta wundi wabikora ariko rero twese tuba dukwiye kumva yuko ntabwo tubyikorera ahubwo tubikorera abanyamuryango cyangwa abanyarwanda iyo bakubwiye bati eee tugushyize muri uyu mwanya ntabwo uba kuvuga ngo oya ngendanjye muri uyu kungufu reka rero nsababe bagenzi banjye kuba hari icyo nabo bakongeraho murakoze ko murereka itare ya urakoze ceya reka ngira icyo mbivugaho ngira ngo nukunganira kuko wari wabivuze nta byinshi nongeraho cyangwa se ndagerageza wenda gutanga ubusobanuro butandukanye gato cyangwa se gufashe ibyo wavuze hari ikintu wenda ngira ngo abanyarwanda ndetse n'abo dukorana cyangwa se n'abantu bari mu ruhando rwo guhindura ibintu bakwiye kumenya kandi bagasobanukirwa umunsi tuzakomeza kubona ibintu nk'aho atari twe tubikoze bitakoreka niwe munsi tugomba gutangira kureba tukabona ko tudashoboye urugamba rwa demokarasi ntabwo ari ngombwa ko ari wowe uzasarura sinzi uko mu kinyarwanda rezilita cyangwa se mbese bivuye muri demokarasi niba turwanira ko igitugu kivaho ntabwo ari ngombwa ko ari ngewe uzagezayo urwo ruhando rwo kubikora ushobora gutangira ngakora ibyo ngombwa gukora abandi nabo bakazaza bagacumborera aho ngejeje ikibazo mubona kinini aho kiri kandi cyatunyarane sikenda itakaza abantu benshi cyane kugeza ubwo ndageze ahantu twe twatangiye mu by'ukuri turi bato ngo ndavuga mu buryo bwa politike twasanze imikurire ya araniseni yari imeze nk'isabune uyu munsi ikuza abantu batangira gusobanukirwa uburyo bwiza bwo gukora ikabatakaza igafata abantu bashya kubera ko araniseni ni prinsipe zayo ziri zisa nk'aho zinyura abanyarwanda cyane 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 ko zubakiye ku kintu cyo gukorera hamwe kubahana ndetse no guharanira uburenganzira bwa bose icyo ni ikintu abanyarwanda banyotewe ku buryo byatumye aramisita buri abayoboke mu by'ukuri nubwo yakomeje kugira ibibazo ntiyigeze buri abayoboke ariko nyine uko bamwe binjirana uko abandi bavamo kubera ko iyo usobanukiwe ugatangira kubaza uti ibi ku kibikorwa nabi ugomba kuvamo kuko hari abantu bagomba gusunika hanze nawe tugarutse byuyu ubyuyumuse abantu bibaza bati kuki dufite abantu bita aranese ku ruhande rumwe n'abandi bakita aranese ku rundi ruhande cyemane yabisobanuye ikibazo uko cyagenze mu by'ukuri aranese ntabwo ari umuntu ni nacyo kindi kibazo gikomeye cyane iyo umuntu yicaye agatangira kwihitiranya n'ibikorwa by'abantu oruganizasiyo nk'iyi abantu batakaje ubuzima bwabo abantu bamwe barafunzwe ugatangira gutekereza ko utavuze ibintu bitavugika ibyo utumva bitagomba gukorwa abandi badafite ijambo abantu bagomba kwirukanwa kubera ko bavugishije ukuri cyangwa se umuntu ukabyumva bidafite akamaro niba waba utabyumva gutyo niho ikibazo kinini cyaturutse kugira ngo wende kwizima mu magambo hari umuco w'igitugu wari utangiye kuzamuka cyane umuco w'igitugu warazamutse ugera ubwo umuntu atangiye kubwira ko utakwiyamamariza uriya mwanya uriyi utawujyamo ugatangira ukibaza uti ya demokarasi turwanire urihe ukayishaka ukayibura noneho byagira no mu bayobozi amenyo byagira no mu bayoboke ugasanga hari abayoboke bafite agaciro kurusha abandi kubera ko niba uvugisha ukuri ubwo nta buke umuyoboke mwiza kandi ibyo bikaza ugasanga rwose abo bantu bakubwira ko ari ibitangaza nibo babiri imbere ubwo ubu ni umuco w'igitugu wari umaze kugaragara cyane haza umuco w'agasuzuguro none umuco w'agasuzuguro aho rwose umuntu ashobora kuza imbere y'abantu akababwira mwese n'umushaka muzagende abayoboke niba bidakozwe gutyo mwese n'umushaka muzagende ukabireba ukavuga uti niba abayobozi bageze ubwo babwira abayoboke mwese n'umushaka muzagende harya bararwana iki baraziza abandi iki ko mbona imitekerereze yabo n'imikorere yabo idatandukanye ibyo byarahungaho bigaragarira abantu bose bikagera no ku mitungo ugasanga mu by'ukuri imikoreshereze y'imitungo idahwitse harimo ibintu bigomba gukosorwa wavuga ugasanga ntabwo biri kwemera kugeza ubwo bafashe desiziyo y'uko havaho umuntu ushinzwe umutungo kubera ko umuntu ushinzwe umutungo yari atangiye kuba ikibazo kuko iyo ushinzwe umutungo hari ibintu bibiri bigomba kujyana hari hari kuwushaka hakaba no kuwukoresha ibyo ni ibintu bibiri bigomba kujyana ugomba kureba uko utangwa ukareba n'imikoreshereze yawo ibyo rero byagiye biba ikibazo ku buryo kubaza imikoreshereze cyangwa se gushaka ko bikoreshwa neza bamwe babirwanije kugeza ubwo basaba ko umubitsi ataba mu bayobozi bw'ihuriro nyarwanda ajya mu bantu bagomba guhabwa amakuru no kugira ngo abe yayagira access ku buryo bwose bushoboka ubwo ukongeraho ikibazo cya demokarasi ikibazo cya demokarasi demokarasi turwanira itubwira ko ubuyobozi bugomba gukorera abaturage bugashyirwaho n'abaturage byaba ngombwa bugakurwaho n'abaturage igihe byari bikomeye ndabyibuka abantu barangije bashyiraho komite komisiyo y'amatora ugasanga abantu biyamamaza ni nabo bayoboye amatora ukababaza bibaho ugute ko umuntu ushaka kuyobora amatora aba ari we wiyamamariza kuri uwo mwanya ashaka kuyoboramo amatora aba abayobozi b'intara twita abaturage cyangwa se abayoboke muri iki gihe barabyanga babyanze bafata umwanzuro wo guhagarika komite ririho bayibwira ko itagishoboye ikwiye gutanga imihigo nk'uko bayivuga ubundi aranise igakomeza nk'uko yatangiye ishyira abantu hamwe kandi ingamba zayo nk'uko yazitangiranye zo guhoza abanyarwanda no gushyira mu gaciro ikazikomeza aho rero niho amfite abantu bakwiye gusobanukirwa ko aranise ntabwo ari akarema k'umuntu ni byiza ko abantu bajya bisobanukirwa kandi bakabimenyera niba oruganizasiyo y'abayoboke ugomba kwemera ko bazagushyiraho baba batagushaka bakagukuraho iyo bavuze ngo ntibagushaka ugatekereza ko abayoboke aribo bari bugende niho hari ikibazo abayoboke nibo bagomba kugenda kubera ko batagushaka cyangwa uwo badashaka nibo ugomba kugenda aha niho ruzingiye ntabwo nta muntu n'umwe mu bagize iyi komite iyoboye aramesa byagateganywa mbona uyu munsi buri mu bantu bashaka kuyobora cyane ku buryo atabaye umuyobozi waranditse cyangwa atiswe ko ayoboye arangiza ibyo ikibazo no ntabwo twari dufitishwa niba abaturage baravuze bati abayoboke bakavuga ati aba bantu ntabwo bagikwiye ko batuyobora ntabwo turi kubabwira ngo duhindure izina kugira ngo tubayobore bashaka ko tubayobora abantu badashaka ko babayobora bakwiye guhitamo ibintu hari sa ebyiri gusa zihari yambere niukuza mumurongo waranse boke baka wa kabandi bakabisaba bashaka kuba bayobozi bakiyamamaza bakabatoa ctibbatre s niukicara bakaba abaturage basanzwe bakaba muri politike cyan tbiem hari ibintu byoroshye umuntu yabiuze utekereza kubeak ku utb oye unyyzsu ukagira ngo ari kuvuga aho ari ibyo abandi batasubiramo akumva ko ibyo gusa bihagije kugira ngo avuge ko ayoboye abantu batamushaka ibyo ntabwo ari byo ubwo ntabwo ari uburyo bwiza bwo gukora ikindi kintu buriya abantu bagomba kureba muri ibi bintu byacu dukora hari abantu bari muri pozisiyo ku mpamvu zigera kuri ebyiri hari abantu bashaka ko ibintu bihinduka tugasubira mu gihugu nk'abanyarwanda twese kandi tukubahana ndetse tukagira agaciro kangana imbere y'amategura hari n'abantu bari ahangaha bicaye bashaka kudindiza icyo kintu kugira ngo kitazagerwaho iki ni ikintu gitangaje cyane kubera ko imbaraga zikoreshwa kugira ngo ibintu bihinduke mu rwanda uzishyize hamwe cyangwa ukazireba wasanga zari zihagije kugira ngo n'uyu munsi ibintu bibe byarahindutse ariko abantu bajya bibaza bati kuki bidahinduka bigeraho bigeze ndetse ubona baranse itangiye kuba neza ugasanga hari abantu babikuruye bakongera kubisubiza aho bivuye iki ni ikibazo abanyarwanda bakwiye kwitaho bakagishakira igisubizo ko kirabura nk'uko kirabura abandi bose ariko oruganizasiyo niba bagenzi bacu biyita ko ari abayobozi ba ramesse bumva koko gahunda bafite ari iyo kubahoza abanyarwanda ikibazo bafite ni ikihe ikibazo bafite ni izina ikibazo bafite hari poroje bafite koko yo kugira icyo bakora ku rugamba ruriho idenzwa ni uko hari abayobozi bandi bafite iryo zina koko nicyo kibazo hazagira abantu babashaka bababaze bati poroje yanyu hari iyihe poroje yadenderwe ariko uyu munsi ataka ibiribwa badushyiraho kugira ngo tudakora uti ni bo turwana nabo nitwe kibazo kuri bo rwumva ibyo rero ni ibintu wenda twagiye twanga gusubiramo cyane kubera ko bidutwara umwanya tuvugishe kuri bidutwara umwanya tubona udakwiriye kuko ikibazo dufite turakizi na gahunda dufite turayizi ikibazo dufite ni ikibazo cy'igihugu kiri mu rwanda abantu bishwa abantu babuze uburenganzira bwabo abantu bafatwa nk'amatungo bagaragazwaho inshinge abantu batera ingurube ahandi barumva nicyo kibazo dufite noneho urebe ikibazo tudafite ni icya bagenzi bacu batekereza ko twe dushobora kubataho umwanya wo kuza nk'ubu twikira tukabavuga icyo ntabwo ari ikibazo cyacu gahunda y'indi tubona ifite akamaro dukwiye gushyiramo imbaraga kandi dusaba ko nawe udashyiramo imbaraga abantu bareke kureba cyane ko umuntu runaka wenda hari aha afite intege nke ubwo ndavuga organization cyangwa se abantu ku giti cyabo barwanya system abantu bahere kuri izo nte muri izo ntege nke abandi bafite bongereho izabo batizanye imbaraga abantu bashaka aho bahurira ntabwo tuzagira kominoti cyangwa sosiyete yose ikozwe muri siriva cyangwa zahabu gusa tuzagira urwo ruvange tugire aho hantu hazaba igihe kizagira abantu bagapirifiya kugira ngo materiyere abantu bashaka bayibone ariko gushyira hamwe ni wo muti umuntu wicara akaza akakubwira ngo arwanya ngo ibyemezo bya arabibi Arabibi hari igihugu yateye ikicamo abaturage Arabibi hari abana yagurishije arabibi hari bizinesi iri gukora umuntu akwiye kurwanya w'umunyarwanda koko umuntu azicara avuga ati ibyemezo nibyo nurwanya abanyarwanda bajije barebe n'ibyo byemeza koko umuntu akwihitisha akaranga ikamara ngo arabirwanye cyangwa se ingabutisha agaciro ubwo rero wenda gutinda cyane niba abantu batanyuzwe barabaza ndabona hari undi muntu wazamuye akaboko nizere ko esi yabibonye ubwo ndabona murakoze urakoze cyane ndabona ari jean claude muri indabi jean claude twaguha ijambo ubwo niba hari icyo ushaka kubaza ubwo nanjye naza kuza kunganira bagenzi bange ndabona kayitare nawe wazamuye ukuboko ndaza kuguha ijambo jean claude muririnda habi amaze kugira tugerageze twe kwisubiramo cyane tujye dufata yego umwanya uhagije ariko nanone umwanya tuwukoreshe neza jean claude ijambo ni iryawe murakoze cyane baje kubasuhuza mu mbabare nubwo ndi mu rugendo muri twa ariko ntumbagana kurikira mbizera ko munyumva yego turakumva turakumva akomeza noneho rero ikibazo nabyumvise yuko twirinda kuba twavuga birebire ndibaza nti ibi bigeragezo munyuzemo muri aya mezi ndibaza niba hari isano bifitanye n'ubundi ni mu birirya y'umuyaga iri shyaka ryanyu ryagiye rihura na rubyiruko kuva muri za bibiri na cumi na gatandatu kuri gihe cya ba dogiteri urutero Rudasingwa dasigwa muzi ko yasohotse mu njyewe bakabanza bakanaryita bagashinga irindi shyaka bakaryita niba baravuga ko baritanga irindi shyaka ariko bavuga yuko ari niyu aransi muzi igice cyakurikiyeho cya basankara muzi ibyakurikiyeho ubwo bende rutabana yaburirwaga irengero muzi ko abaze gusezera bakagenda bakishingira nabo amashyirahamwe yabo nka ba jean paul turayishimye ba jean paul ntagana n'abandi n'abandi ibibazo byabaye muri ubwo buryo bifitanye isano n'ibyo tubonye muri aya mezi aho nyine ubu ngubu mwadusobanurira umuti abangaba mubona nibo waranise abandi ni ababyitirira ariko urumva nyine barabyitirira bara ubwo urumva yuko ikibazo kirahari mu hamwe nkaba najya wumva maze bifitanye isano kuva icyo gihe muri za bibiri na cumi na gatandatu kugeza n'uyu munsi n'ibyo biyamwanyuzemo hanyuma nsoreze ku kintu mwavuze yuko rwose mwumva ibintu by'amacakubiri intambwe mwagerageza kugira ngo birwanywe hari icyo muri gukora se kugira ngo namwe nk'abantu babahuze babagirire uyu muzi ko hari abanyarwanda bari baragira icyizere muri kugenda mwongera kubegera cyangwa muravuga muti uko tumeze uko turihagije kuko ikibazo cy'amashyaka kuriwe ntabwo ari ikintu cyoroshye kandi ntabwo ari ishyaka rya nyirinzi n'ahandi birahaba nagira ngo mutubwire mwebwe ku ruhande rwanyo icyo muri kubikoraho mubishakira umuti murakoze E urakoze ura cyane mm. e, e, wamusubiza e, iyfite okay. wamusubiza wafata ura, urakoze ura cyane <coughs> modereta uh, esig uh, kandi urakoze neza uh, muri ku uh, kibazo cyiza uti bifitanye isano uh, kuva ihuriro ritangiye ukuntu ryagiye ukuntu birondoye neza tutakaza abayobozi n'abayoboke ndatangirira ku ijambo mpuzabikorwa wungirije yavuze ati abantu hari igihe ngira ngo abantu bumve ko bafite imbaraga nyinshi aho bageraho bakaberwa aho bazikura bakumva ari izabo bati nubwo bose bagenda twebwe turahari iyo atitudi cyangwa iyo myumvire ntabwo ishobora kubaka ahubwo iyo myumvire iraseye igihe cya rudasingwa ari nawe watangiye kugenda ari nawe wari umuhuzabikorwa wacu wa mbere icyo twapfuye nawe cyari ikintu cyari gishingiye kuri demokarasi tumuziza yuko ngo ashaka kwihindima niko icyo gihe twari mu myanya mitoya ariko niko ubuyobozi bwatubwiye ibyo rero twumva bitashoboka uwo nguwo aragenda ajyana n'igikundi cye abandi bakurikiyeho nk'uko bivuze ibyo bintu rero bifite isano kuko ni ya miyoborere mibi muri ndabona twavugaga iyo twabonye tudagishobora kwihanganira n'abayoboke badashobora kwihanganira nibyo rero ko kuravugisha ukuri ryari bifatenye isano ihuriro nyarwanda ryari rifite amahame meza rya bifite gahunda nziza ryashoboye gushyira hamwe abanyarwanda ariko twageze aho ngaho abayobozi bamwe bumva yuko ari bo huriro aho kugira ngo bumve yuko abanyarwanda ari bo bagize ihuriro mbehe sindoromu za diciteta shifu ariko ibyiza ni uko twari tukiri hanze aho nta mbunda bafite abaturage bakoresheje imbaraga zabo babashyira uruhare ibyo rero byumvikane yuko nk'uko babivuze isano bifite yari imiyoborere mibi ari nayo yatumye bashyirwa uruhare icyo ndangirizaho kugira ngo na bagenzi banjye bagire icyo bagugura vuba uti ese murakora iki nk'uko nabivuze mu nshingano icyo twebwe twakoze muri iki gihe twariho ni icya mbere ni ukugira ngo duhumurize abanyarwanda abavuye mu ihuriro kubera yuko wabonaga ryaravuye ku murongo turutangira kubasaba yuko bagaruka kandi benshi baragarutse na n'ubu n'abandi bayobozi bari mu nzego kandi dukomejemo kugira ngo twegere abanyarwanda iya arabibi ubu turimo iyo bateye ibibazo yuko twayisubiyemo kandi ari natwe twagize uruhare na bagenzi bacu kugira ngo tuyitangire ntabwo ushobora gutangira ikintu cyiza ariko kubera ya miyoborere mibi yo kumva yuko ibyo udashaka bidagomba gukorwa wowe ukirukanka ibyo rero ngira ngo urumva icyo dukora turimo turegera imiryango nk'uko twatangiye amahame twatangiriye kugira ngo abe ariyo dusubiza abanyarwanda bogere batugirire cyangwa cyizere rero niyo mpamvu twegera arabibi niyo mpamvu turimo tugarura abanyamuryango bagiye niyo mpamvu turimo twegera imiryango Civil society n'ibindi twangije tugerageza kugira ngo tugarure kugira ngo kuko abanyarwanda ingufu tuzazikura mu gufatanya nk'uko bagenzi banjye nge wawe bivuze umuhuzo yabivuze nidufatanya nta kizatunanira ariko nitwumva yuko tugiye natwe kwitwara nk'abo turwanya ntabwo bizakunda icyo gihe tuzaba turimo dukinisha abanyarwanda kandi bababaye kandi ibyo bintu dukwiye kubyirinda tubikore murakoze cyane numva bagenzi banjye nabo hari icyo bahora kongeraho ok urakoze cyane reka reka duhe umwanya na kayitare claude kayitare ushobora nawe gufata umwanya ukabaza ikibazo ariko ubwo kugira ngo tuze no gukoresha umwanya neza n'abazaba bafite nka za interivasiyo cyangwa ikibazo tuzajya tubanza twumva ibibazo kuko hari igihe bishobora no gukomatanyirizwa hamwe mu kubisubiza he kayitari wavuga ubwo niba hari undi uza kugira icyo yongeraho ku byo jean claude muri indahabi yari yabajije ubwo nawe yafata umwanya akacyongera yego claude umwanya ni uwawe murakoze denis efite ikibazo cya kira igifitanye isano ni cya jean claude muri indahabi ntabwo ntabwo ngewe ntabwo ndi ndi indorerezi cyangwa undi muntu mushyashya muri mu bya rwanda nashino kongeresi ahubwo ibyo ari byo byose iyo turi ku mbuga nkoranyambaga turi mu matangazamakuru mu bitangazamakuru hirya no hino havugwamo ikintu ndibaza ko ntacyo guhisha gihari havugwamo ikintu ijambo rishyashya ryaje rivuga ngo ibifi binini biriya bintu jean claude muri avuze uko bariya bayobozi bagiye bagenda cyangwa bamwe bagiye bafata uruhande ndetse hagiye hazamo n'ibintu byerekeranye kuko bijya gusa n'amavangura niba atari nayo ibisi binini byagize roro noneho muri aka kanya turi aha ngaha iyo tuvuze tuti ubuyobozi mwabufashe mu maboko yanyu kubera ko mwabonye ko hari ibintu bitagenda neza ariko noneho aho none nta muntu ushobora kwiy kwiyitirira ya rejiti nkuko uko mbivuga noneho akumva ko akumva ko ari we ubaye ubaye ara kubera ko ari kumwe na runaka izina runaka rizwi hirya no hino icyo ni kimwe ntekereza ko gifitanye isano na biriya bya jean claude yavugaga ikindi mwavuze ikintu cyitwa demokarasi kuko buri muntu wese avuga demokarasi kuko yumva nuko ayishaka burya na kagame ngo agira demokarasi iyo rero muvuze muti twebwe twasanze ibi bintu nta demokarasi irimo abantu bamwe turabahagarika ni ayahe mahame n'amabwiriza agenderwaho kugira ngo havuge ngo serugendo uyu munsi arahagaritswe arakomeje ese uhagarikwa n'umeza ate n'ubu biba byagenze biti hanyuma akanyuma nanone hari imitungo mpamwe arahahanye mpamwe arahahanye nk'abantu bashyize hamwe ariko cyangwa se ibintu bamwe aragezeho ese iyo bamwe bagiye ukwabo aho none ntihari runaka ubisigarana undi wenda akaba akabasigara anungunika iyo mitu iyo mitungo yo bigenda bite cyane cyane ko ntabwo biba bivuye mu maboko yanyu mubi bw'abayobozi mube abayoboye mbere namwe mwitwaga abayobozi batoya uyu munsi mukaba muri abayobozi bakuru ariko se noneho iyo mitu ubwo kuba yaravuye no ku banyamuryango bo hasi eee igenda igabanwe ite bigenda bite murakoze cyane ntibyo bibazo na rifite urakoze cyane wabajijemo byinshi sinzi niba nagira icyo mvuga ntagira icyo mvuga nkanagera nicyo nakongera ku byo claude murindabi yabajije yavuze ko niba ibi bibazo byagiye biba bamwe biyitirira remisi abandi bakavuga yuko atari bo niba harimo icyo kibazo cy'amacakubiri cyangwa se bifitanye amasano nuko gutandukana kwagiye kuba guhera mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu nk'uko yabivuze ku gihe cya ba rudasingwa n'abandi n'abandi ku gihe cya ba jean paul icyo nasubiza kuko bagenzi banjye babivuze basobanuye neza ko amavu n'amavuko y'ibibazo byagiye biba cyane cyane nk'iyo byageragaho ku gihe abayoboke bo bavugaga bati dore ibyo twifuza dore abantu twifuza ko bakagombye kutuyobora kayitari ukoresheje n'ijambo ngo ibifi binini icyo kintu twebwe nacyo twifuje ko dushaka kuzakuraho niba koko twiteguye kuzagira niba twiteguye kuvuga ngo turifuza igihugu cyiza kigendera ku mategeko abayobozi bubahiriza ubusabe bw'abaturage bagakorera abaturage kandi bakumva ko bashyirwaho n'abaturage akaba aribo babaha n'iyo mandate ni twavuze tuti izo mbaraga uzihabwa n'abaturage uzihabwa nabuyoboye bagenzi bacu rero twaraye babwiye ko uyu muco wo kumva ngo uri igifi kinini ugomba kudushyiramo ugomba kubyitoza turi hanze twese nta gihugu ubu ngubudufite twebwe na n'ikibazo dufitanye numuntu wari wese uri hanze cyane cyane nk'abifuza imiduka mu rwanda kuko dufitanye ikibazo gikomeye n'ubutegetsi bubi bw'igitugu bwa kagame n'agatsiko k'abantu bakeya bumvishe bihinduye igihugu bakumva ko bafite uburenganzira e, ku gihugu cy'u rwanda kurenza n'abandi banyarwanda cyane cyane nk'abari hanze bavuga batari bigomba guhinduka abo nibo dufitanye ikibazo kuko bigomba guhinduka tugomba rero ntabwo dushobora kwitwara rero nk'abo utujye dutangira nk'ibyo bavugaga ngo ibisi binini ubu igifi kinini ubigizwe nande ubikuye he ubundi witwa umuyobozi kubera ko ufite aho uyoboye ari nabo bagusabye yuko ubayobora ntabwo ari we weh'ubyigira ngo wiyite ngura igifi kinini uwo muco niwo tugomba guca niwo twabwiye bagenzi bacu bati ibyo bintu ntabwo ari byo urabyanze n'abayoboke baratubwira bati ibyo bintu bigomba guhagarara mu mbere mu bihagarike twarabihagaritse icyo ni ubu ngubu ntago wambwira yuko hari umunyarwanda koko wumva ko yifuza ko mu gihugu cyacu haza impinduka y'ubuyobozi bwiza impunzi zigataha ubusumbane bugahagarara akarengane kagashira ibintu by'ubwicanyi byo kwikubira ibyiza by'u rwanda bamwe ari abakire bafite ibyamirenge abandi bo bicira eh, ntacyo bafite bicira amasazi ku munwa ibyo bintu byose bigahagarara abanyarwanda bakangana bagabwa amahirwe angana none uwo muntu we akakubwira ngo ngo ntabo ngo yemeranya ngo niibyemezo cyangwa se ngo na rabibi none se arbibi ko bamubwiye ko ari abubatsi biteme ryo kugira ngo abanyarwanda bahure bahure ibyo bibatandukanya babikiraro babiteme ryo kugira ngo abanyarwanda bose bahurebabashe gushyira hamwe niba badatangiye kubyemera ubngubu turi hano hanze abahutu abatutsi abakiga banyenduga abakiri batoya abagabo abagore abakiri batoya bashaje abatunze abadatunze nka bene kanyarwanda twumve ko turi umwe uwo muntu we ni iyihe mpinduka we ari kutubwira yifuza ni impinduka se azongera agasumbanisha abantu kuvuga ngo hari abantu bavuze akarengane ka bamwe mu banyarwanda ngo none ingezi zishobora gufatanya n'abo bantu abanyarwanda tugomba noneho no kubibabwira uwo muntu niwe ushaka gukomeza kuvuga ko agomba kuyobora abantu cyangwa se ari kujirisha abantu kugira ngo twongere tumare tumaze imyaka mirongo itatu tuyobowe nabi abanyarwanda bari hanze abanyarwanda bicwa n'abari mu gihugu babayeho batabayeho none uwo muntu akatubwira yuko yifuza iyo mpinduka niba tuvuze iki itereka dushyira imbaraga hamwe mu mbaraga nkeya zacu niba dushobora no gusaba na bagenzi bacu n'amahanga ngo adufashe iwacu habe impinduka we ukatubwira yuko ngo udashobora gufatanya n'abandi kuri iyi gitangazo uzabikora wenyine akaba hashyize imyaka mirongo itatu ikindi tugatangira kwitwara ntabo tumenya ko bayobora mu buryo bw'igitugu ibyo ntabwo abanyarwanda bashobora kubyemera niyo mpamvu rero bagenzi bacu abayoboke basa badusabye baduha iyo mpande yuko tubahagarika ni nayo mpamvu twabahagaritse birumvikana ko hari abantu bazakomeza kumva ko bakomeye akaba yasohora itangazo kubera ko yari yari afite uyu mwanya uyu n'uyu mu gihugu ibyo gukomera byo ubihabwa n'abayoboke n'abaturage cyangwa se ngo kuko uriyi mbizi ufite izindi tayirozi uri dogiteri niki ntabwo nshaka gusebanya hano ariko icyo twababwira ni uko nibaze bacishe makeya twese dushyire hamwe nk'abanyarwanda noneho tubashe gusenyera umugozi umwe kugira ngo mu by'ukuri duhangane n'ubutegetsi bubi kuko nibo dufitanye ikibazo nibo batuyoboye nabi nibo bica abanyarwanda ni bo bambuye iby'abanyarwanda abanyarwanda nibo bahejeje abanyarwanda hanze batugize impunzi uyu munsi twa tumaze imyaka mirongo itatu turuye impunzi nibo basumbanishije abanyarwanda abo nibo dufitanye ikibazo nabo kandi nibo tuzakomeza guhangana nabo uko byagenda kose kuko ari twebwe dufite impamvu impamvu y'ukuri yo gushyira hamwe tutarebye umunyarwanda ubwoko ubwoko bwe niba ari umugabo niba ari umugore niba ari uwo muri mu bakiga cyangwa se mu banyeduga oya twese turi abanyarwanda tugomba kugira uburenganzira ku gihugu cyacu cy'ababyeyi bacu cy'abakurambere bacu tugomba kukigiraho uburenganzira bungana tugomba reo gutangira kubyitoza hano kandi tukumva yuko izo mbaraga tuvuga ibyo twita ngo ngibifi binini byo mu rwanda usanga kagame n'abantu bacyana baka abarebe barihinduye igihugu ntabwo dushobora kubyemera ntawe dushobora kubyemerera ko yabyikora hanze no mu gihe tuvuga yuko na n'abari bari mu gihugu tudashobora kubyemera tugomba gukora uko dushoboye kugira ngo tuzabihagarike tuzabikureho murakoze rero ndabona hari na mugenzi wacu yamaze umwanya atavuga eee umu eje amariviya ndagije imana ambasaderi indi niba nawe yifuza ko twamuha umwanya kugira ngo niba ari ikibazo cyangwa se niba ari na yo komerede zigiye ahantu gato ko nenda kongeraho ku kintu cy'amategeko kayitari yari yabajije yego ntibahereza komerede ambasaderi ijambo yego eeeh komediza eeeh ndakubwira kayitari yuko amategeko yego ndenda kugira ngo noneho muhereze ingero kugira ngo uzisobanure ikintu cy'itegeko yabajije ati mwashingiye ku ki kadutangirire ku kintu cy'iyi arabibi twashinze dufatanyije na bagenzi bacu nk'uko bizwi noneho mwe uko twavuyemo byonyine bidakurikije amategeko urabona nk'uko ubu twebwe twaje muri arabibi tugiye kuyivamo turasezera nk'umuryango ariko twari muri arabibi irimo umunyamabanga wacu mukuru irimo vice chair uwoha hakizimana irimo shariloti ariko buri umwe yavagamo aho igihe ashakiye uko ashatse kuvamo icyo gihe ntabwo ari organization yo ni ya miyoborere mibi ibidakurikiza amategeko ariko noneho kayitare kugira ngo usobanukirwe yuko impamvu abantu bashyizwe uruhande kubera kwica amategeko ntabwo ubyuka kuko ibyo serugendo yavugaga kuko abantu bakubashije mu nama ngo murimo murica amategeko ibyo mukora biri birapfuye ntabwo ari byo noneho ugafata urukara rw'abantu ukabirukana wamara kubirukana abandi bakubaza na bukongere ukabirukana uziyo neza yuko twebwe batwibeshyaho ngo baratwirukana bidakurikije amategeko barabyutse birukana abantu barindwi abakomiseri barindwi birukana uwo ari ukuriye umutungo birukana abari bashinzwe inzego za disipuline ba kabagemu ntabwo twajya ngo tubisobanure ariko mu gihe ukuyeho inzego zari zishinzwe kugira ngo zirebe uko uburenganzira bw'abanyamuryango cyangwa bw'abayobokeye burimo buhungabanywa ukazifata ukazisenya ugasenya uzi abagenzi uzi noneho ugasenya uzi abakomiseri ubwo si ubuki organization rero ibyo nta nubwo twakwirirwa twigora tuvuga ngo iri tegeko rinini ni ryo bashinga aho ya kandi tunibukiranye yuko manda iyo ihuriro yari yararenze kera icyo gihe rero nushobora no kuvuga ngo hari itegeko bo bagenderagaho ariko ahubwo amategeko yose bari barayishe bari bararengeje manda bakuraho inzego za disipline. ubu none se iyo uri muri organization bakakwirukana bataguhaye uburenganzira bwo kwisobanura kubera yuko inzego wakabaye uregera nazo bazirukanye icyo gihe uburi muri organaizetioni igendera ku mategeko ukwongenda umunyamategeko icyo nkubwira nuko iyo banje ukangi ugakuraho inzego zakabaye zirengera inze abayobozi cyangwa abanyamuryango warangiza none ugatangira gukora abanyamuryango icyo gihe wuba wikuye muri protection y'amategeko igikurikiraho rero n'uko abanyamuryango baza bo noneho bakisubiza uburenganzira bwabo noneho bagashyiraho abo bagomba gushyiraho urakoze wakomeza wakomezarindaga kugira ngo icyo kintu cy'amategeko kigaragare hari ikibazo kijyana na run babaje tutarasubiza reka nshyi muri make mbere y'uko uha ijambo Ambasaderi ndagije imana nta muntwenda hari mu bijyanye na demokarasi wenda icyo nakongeraho gato ni ukuvuga ngo igihe cyose ukora ibitajyanye n'abayoboke ngo organization ya politiki cyangwa se ibitandukanye n'imyifurize cyangwa se n'icyo abaturage bashaka uyoboye igihugu uba watandukanye na demokarasi niyo definitiyo ye yoroshye mu buryo bwo kuyobora donku demokarasi niyo ukora ibijyanye n'ibyo abagushize bashaka baba batagushaka kwemera ko ugomba kugenda mu buryo bworoshye ariko hari ikintu wavuze cy'imitungo imitungo twashatse twagezeho turi bimeze bite mu by'ukuri hari ibintu tudatindaho cyane buriya umutungo ukomeye ni abantu rusuruse uburyo zikomeye ni rusurusere z'abantu ubwabo ibitekerezo byabo nicyo kintu gikomeye ngira ngo ni nayo mpamvu ubona bakomeza kubiyitirira ni uko bazi ko imitungo ikomeye yose batayifite bashobora kugira ikintu runaka twashatse turi kumwe ntabwo ndibuze kubirondora ariko imitungo ifite akamaro ishobora gukora ibishoboka byose kugira ngo ibintu byaba byo twatakaze cyangwa se ibyo bangije twongere tubigereho turayifite kuko ntabayoboke ubwo rero ndumva wenda byaba ari ibyo ariko hari akantu gato wavuze wenda kuri rejeti mesi yabo nanone yo gutekereza ngo umuntu ngo ari kumwe n'igifi kinini ngo bimuha rejeti mesi cyamanigeze kubisobanura neza cyane shaka ukuri ibyo ibyo ni umuco tuhanze twarawanze turabibabwira kuko ntabwo ari ukuvuga ko tutabibabwiye n'uyu munsi turacyabibabwira kuko tuvugana abavandimwe bacu ni bakuru bacu ni n'abantu twakoraniye igihe kinini n'uyu munsi turabibabwira ko ibyo bitwazaga nta na hamwe bishobora kwemerwa ntabwo demukarasi cyangwa se umuntu ahaguruka ngo ajye kurwanya uburenganzira bwe ngo umubwire icyo wari uri cyo cyangwa kuri gitangazamo kandura ahangaha ubwo rero muri make ni ukuvuga ngo ibyo bakwitwaza byose imbaraga mu bayoboke imbaraga ziva mu baturage bakwiye guca bugufi kandi reka wenda nibutse n'akandi kantu gato ku kibazo cya haba cyamurinda yavuze ku bijyanye n'icyo turi gukora kugira ngo abantu dukomeze bagarurire icyizere mu by'ukuri murebye uburyo n'imikorere yacu tureba cyane ku byo dushobora gukora kugira ngo tujyane ibintu imbere ni gake uzabona tujya mu bintu bya komporotasiyo kuko ntabwo ari ibintu tubona ko bifite akamaro nabo ubwabo twabashyize muri situwatiyo tubabwira tuti nta kintu mushoboye gukora usibye guteramahane ariko nkabantu twakoranye ntabwo dufite inyungu zo kuvuga ngo turabajugunye cyangwa se tujye mu ntaburaname niba mwumva hari kontribusiyo mwatanga muze muyitange ubwo rero twafunguye imiryango yose uko dushoboye ba baribo ndetse n'abandi ndabizi harabu tutari twageraho kubera ko aranese atakajya abanyamuryango benshi ndakubwiza ukuri ko uyu munsi hari nawe uvugana na bo bakakubwira bati twazinutswe politiki kubera ibintu badukore bakaguha ingero kuko twabaga duhari ugasanga umuntu witanze akitanga rwose ku buryo yabashaka gutakaza ubuzima bwe agatanga imitungo ye agashira famiye kuri risike umuntu akaza akamusuzugura nta mpamvu n'imigaragara usibye kwishyira hejuru no kwiyemera ukabona ko ubiteye isoni abantu nk'abaturage baba bafite bisaba ko bizaduha bidusaba igihe kirekire kugira ngo bazabone ko politiki abantu batagomba kwivamo kubera abantu bafite imico mbi no kwishongora murakoze urakoze cyane kuri ibyo bisobanuro byiza reka duhe umwanya mugenzi wacu ambasaderi jean marie viann ndagije imana yihanganye yagerageje kumva bimwe mu bisobanuro no mu bibazo n'ibisubizo byagiye bitangwa ubwo ambasaderi ijambo ni ryawe twaguha ijambo nawe ukagira icyo wabaza cyangwa se icyo ushobora gusobanurira abari hano cyane cyane nko ku itangazo mwatanze ubwo tugakomeza ijambo ntiryanywe urakoze cyane muvandimwe serugendo nanone mbanze nshimire frank intwari umuhuza gukorwa aranise ishimire inama mwese rukundo fositan uko mwaje muri delegation yanyu uje kumenyesha abanyarwanda uko byagenze naho bigeze byagenze bite kugira ngo aranise ise n'icikamo ibice bindi bibiri hari ababuze bati noneho ni ibya nyuma kuko wenda nta bisigaye ahandi ntagira ngo mbabashimire rwose kuba twizeye kandi nongere mvuge ko ririya tangazo ryacu rivuga ko aranise yinjiye muri arabi tuvuga ko aranise kwishimiye ko yagarutse kuko nk'uko furanka ntwari yabivuze nk'uko mwese mwabisubiyemo aranise ishyaka aranise kwatangiranye imirimo yo gushyiraho urwego mpuzabikorwa wabatse ibitebe rihuza abanyarwanda ndetse no muri komite yatangiye gutegura imirimo no gutegura inama ya mbere harimo umuntu wo muri aransi harimo aransi harimo n'imiryango ya sosiyete sivire dutangira rwose abantu bamwe batanabyemera bavuga bati ibi bintu mugiye kwihanuza bishobora guhuza amashyaka ya politiki n'imiryango ya sosiyete sivire nyarwanda kandi cyane cyane ikorera mu mahanga nubwo abo twabaga dukorana bari mu gihugu ntabwo twabavugaga kugira ngo batagira ibibazo ubwo rero twaratangiye imirimo itangira neza dutangira imishinga tubikana ku mahame ndumva ndetse muri sosiyete zibirere namurinde habi aguma ko yari hamwe natwe dutangire imirimo neza rwose mu mwuka mwiza ariko noneho dutangiye ibikorwa nicyo nagira ngo nicyo cya kabiri ngira ngo ungarukeho icya mbere ni uko aranise bidasabye kwinjira muri rbb ahubwo yaragarutse n'abavandimwe twatangiranye umushinga aho bigeze baravuga bati abo mwari hamwe mbere nta nubwo batubwiye impamvu basohotse twebwe ya yaranise twiyemeje kugaruka mu rugo iwacu imuhira mbese niko nabyita ubwo rero ntagira ngo mvuge muri make ntagiye ku ntawe ndega ntawe ntunga ntabwo nshaka kuzimura ariko abanyarwanda baba bakeneye kumenya uko byagenze kugira ngo abari bahagarariye aranise abayobozi ba aranise b'icyo gihe bamwe kuko ntabwo ari bose icyatumye bafata icyemezo cyo kuba bagiye ndumva hari ubu bisobanuye neza avuga ko buri muntu yagiye agenda ku ruhande rwe ndetse na madamu wari muri komite mpuzabikorwa icyo gihe nawe yagiye ku ruhande rwe n'uri ya piyeshidi hakizimana emmanuel nawe yanditse ibarwa ku ruhande rwe avuga ko avuye mu itsinda dore uko atakiri muri r ntabwo twiye tumubangamira yaragiye kugeza igihe hari n'abasigayemo noneho arananditse iza kubandikira ibarwa ibabwira ko bagomba kuvamo ntabwo ngiye kuvuga amazina yabo ariko umwe yari no muri biho muri biro politiki ya aranisi wowe twari twaragumanya impamvu rero biteye ni uko tutumvikanye ku ngingo ndumva hari uwabivuze ibi byo ku guhamya ko icyemezo cyafashwe na arabibi ko abanyarwanda bose bareshya ko bafite uburenganzira bureshya ko abanyarwanda bose tugomba kubavugira abarengana abasa n'abibagiranye ababujijwe ibi nibi kandi biri mu burenganzira bwo kiremwa muntu tukabashyira mu mwanya bakwiye tukabubahiriza cyane cyane aho twatangiye kuko bamwe baravuze bati twe dufite ipfunwe kandi gukora dufite ipfunwe biragoye bakavuga bati twebwe bwe turi mu bwoko bw'abahutu kuko twari twatangiye no kujya twibuka noneho bamwe bakavuga bati twe turi mu bwoko bw'abahutu birumvikana amoko wabaho mu rwanda turifuza no kujya twibuka abahutu ubishwe mu rwanda abandi bateye abo bahutu bishwe n'andi bishwe nubwo hari n’abishwe tubishwe n'abenshi ubishwe na efuperi hari abavuze bati ibyo bintu ntibigomba kuvugwa uko byazana umwiryane hagati yacu ese kuvuga abishwe cyangwa abarengana cyangwa abambuye uburenganzira bwabo kubarengera umwiryane byazana nguhe ni iki bitubangamiye ko umunyarwanda wese agira uruvugiro ubudafite uburenganzira bwe tukamuvugira tukareba ukuntu twamuha ntihaye habiritasiyo ni ukumugarurira mbese ubuyanja tukamufata mu mugongo kuko nta rupfu rwiza umwe mu bayobozi rero yaravuze ati ntibishoboka kuko abahutu bapfuye bose bari bafite bajejetaga amaraso mu biganza byabo kubera ko bari bari kwica abatutsi ntabwo bati ntabandi bahuta uzibishwe ibyo rero byabababaje abantu benshi bamwe bashaka kugenda turasobanura tugira dute noneho byagera n'igihe cy'amatora tukavuga ati dutore kugira ngo dufate icyemezo bangwagabuga bati gutora umuco ntabwo ari mwiza kuko wazana bya rubanda nyamwinshi rubanda nyamwinshi amatora ni demokarasi ntabwo ari rubanda nyamwinshi ntabwo abantu bakomoka mu bwoko bumwe bose baba bafite ibitekerezo biheshya cyangwa bivuga kimwe ibintu nk'ibyo kugeza nyine aho bamwe bavuze bati niba mugiye kuvuga kiriya kibazo cy'ubwicanyi fpr yakoze twe ntabwo tubyemewe ati niba mugiye kugarura dosiye ya ya mapingi ripoti ya raporu mapingi yo muri congo abantu fpr yiciyeyo ntabwo twe tubyemeye kubera impamvu izi n'izi ntabwo rero ubasubiramo hari n'ubuvuzi ati kubera ko mubisha abantu muri congo harimo inshuti zacu nitubavuga ntabwo wazadushyikira tubasanga ibyo ngibyo nanone tutabigenderaho kugira ngo aho kurengera abaturage turengere wa wundi wagize uruhare mu bicanyi ngo ni uko ashobora kuba ari inshuti yacu igihe twarabyanze nyuma yaho rero ni abantu bamwe muri aya ndetse no mu yandi mashyaka nibutse ko arabibi ari ihuriro ririmo amashyaka ya politiki n'amashyirahamwe ya sosiyete zibiriya nyarwanda hirya no hino ku isi nuko bamwe baragenda abandi basa n'abasigaye tugeze igihe babandikiye bababwira bati namwe ni muze tugende aho rero aba bagenzi bacu bafite koordinatere frank ntwari baturiye akana akara bavuga bati aho bigeze twageze aho twumva ko kuba bikuye muri rbb bitari bihuje n'inyungu zacu n'umuryango nk'ishyaka rya rnc twahuye nabo ko hari bamwe bibwira ko kugaruka cyangwa kwinjira muri arabibi ari ugukubita ku muryango ugapfa kwinjira twarahuye turaganira twamaze igihe tuganira na komite mpuzabikorwa ya arabibi n'abayobozi b'ishyaka rns nyine turaganira tuza kumvikana ndetse byaradushimishije cyane ntabwo najya kubeshya kubona abavandimwe twatangiye gushyiraho uyu muryango urwego rw'abasizemere kuzi abanyarwanda noneho bakaba bavuze bati turagarutse ukuvuga ko mbere batari bazi icyo ivuga ariko natwe twaravuze tuti burya kwihangana si bibi kuko bagenzi bacu bavuyemo n'amagambo menshi ndetse ntabwo twigeze duterana amagambo twe twarabyanze twarabyanze twanze kuva muri reserive twari twarihaye batwita amazina menshi ariko twanga kubu duterana amagambo nabo aho bagenzi bacu rero bafitiye komite n'abandi ariko hari abandi bari muri komite nyobozi ya rns bataje uyu munsi batabashije kuza twaganiriye amasaha menshi batubwira impamvu hagati yacu ntacyo baduhishe natwe twari dusanzwe tuzi byinshi kandi hari n'abandi bo muri rns benshi batari muri iyi komite nabo bajyaga batubwira bati rwose birababaje kuba twaravuye hamwe n'amwe ibyerekeye demokarasi nabyo muri arabi burya n'icyo gitugu cyangwa rigopu wasoma avuga ntabwo zishoboka ntizishoboka ntatanga nk'urugero hari abantu bajyaga bibwira ko arabibi ari abasengeri ndagije imana cyangwa ari ka ntaka cyangwa se ko umuntu yafashe ubutegetsi ku ngufu ndetse akabugumaho ntabwo ariko twe dukora turatora turatora twashyizeho manda z'imyaka ibiri ni ingewe wabanje kuba koordinator ariko imyaka ibiri irangiye nasabwe bagenzi banjye ko twakubahiriza demokarasi mbasaba ko twatora undi wo kusimbura cyane cyane ko burya tugomba no kumenyera gusimburana muri za generasiyo abato nabo bakaza imbere niko twabigenje ngewe nkomeza kuba umuvugizi hari kuhajyaho koordinatori mushya witwa turi kubyigira franco axson n'abandi turahindura muri komite mpuzabikorwa ikindi twavuze muri iyo tangazo ni uko muri komite mpuzabikorwa yacu ubu twongereyemo umwe mu bayobozi ba rnc kandi byaradushimishije ko yaje gukorana natwe mu minsi iri imbere tugiye no kuzigira hamwe ukuntu abayobozi cyangwa na n'abandi abarwanashyaka ba rnc bakwinjira mu matsinda yose dufite muri rbb nibwo buryo bwiza bwo gukorana kuko ntabwo ari kuvuga ngo barinjiye cyangwa baragiye baragarutse bagarutse kugira ngo akazi gakomeze kandi si ngombwa icyo dukoze cyose kijya ka rubanda kugira ngo kongeraho ibyo bari, eh, bari, bari, bari abagenzi bacu uh, ba. ibyabaye impamvu zatumye bamwe bagenda aba turi kumwe bahagarutse bo muri twabyumvikanye twabyumvikanyeho batubwira ko n'izo mpamvu batari bazizi kandi ko bashyikiye ahubwo pozisiyo rns n'imiryango yo muri rns yenda kuba arabibi imiryango ya arabibi yari yarafashe kuri izo ngingo zose nababwiye tutumvikanyeho na bagenzi bacu bagiye ubwo rero ntabwo twajya kuguta igihe dushakisha izina abayobozi baranise nibo bafite uburenganzira bwo kugumishaho zina bakoresha izina burya ntabwo ari radiyo kanaka cyangwa se ntabwo ari umuntu kanaka si umusiviri kanaka si umusirikare kanaka uretse ibitekerezo baba barashyize mu bantu iyi shyaka ni ishyaka rigizwe n'abarwanashyaka nk'uko frank ntwari yabivuze ntagira ngo nongerere wumve ashimire kuba mwaragarutse hamwe natwe turakorana tuzakorana neza tuzaha umuryango wacu urwego rwubatse ibitekerezo ku z'abanyarwanda n'amashyaka n'imiryango ya sosiyete sivire irugize twese twungurane ingufu twungurane ibitekerezo dutera imbere kugira ngo tuzane impinduka mu gihugu cyacu murakoze cyane n'ibyo nagira ngo bagwire kuko wenda ni inyongera mbese ku byari byavuzwe kandi ndabashimiye mwavuze ibyari bikenewe byose ku bwanjye ariko none twakomeza ikiganiro hari abafite ibindi bibazo tukabivugaho murakoze cyane urakoze cyane ambasaderi ku magambo meza n'ibisobanuro ni byiza ko kuko hari benshi baba batwumva cyangwa se bazabyumva ariko baba batazi imboni n'imvando ni byiza rero ko ubisobanuye ubishimangiye n'ibyo bagenzi bagi baguze niba hari undi nawe wifuza kugira icyo yakongeraho ubwo yatubwira kugira ngo hatagira uniga ijambo ariko nanone tumaze umwanya uhagije ubwo niba nta wundi wumva hari icyo yakongeraho cyaba ari ibisobanuro cyangwa se ikindi kibazo ku banyamakuru ubwo ngubwo twa twagerageza noneho tugatandukana tugasoza ubwo tukazongera ibiganiro kuko girajwe ishinga ni akazi ni abanyarwanda bababaye ni igihugu cyacu tudafite kiyobowe nabi tugakomeza rero gufatanya gushyira hamwe kugira ngo turebe ko ibyo twiyemeje byaduhuje twabigeraho sinzi rero reka ndebe niba hari undi wifuza kugira ikintu yakongeraho ndabona na none jean claude muririnda habi wazamuye ukuboko hari icyo ufite wakongeraho ubwo twaguha ijambo ni akabazo gatoya kugira ngo urujijo ntabwo ari urw'umuntu umwe cyangwa Ntekereza ko atari ingenzi ine urushaka gusobanukirwa murabona nk'ubu rwose muravuga muti rns ni iyi ngiyi yigarutse muri ke mufite ukuntu mubisobanura hanyuma hari abandi mwarimu usanzwe muri kumwe bavuga ko ari bo ba nyiri rns kandi bakaba bari muri ya mpuzamashyaka ya pe kandi urumva abanyarwanda baracyakeneye kugira ngo bamenye ibi bintu bikwiye gusobanuka kurushaho n'ubwo wenda mushobora kutubwira muti rwose twabisobanuye twarabisobanuye ariko murumva yuko nta kuntu abanyarwanda bamwe tutagira urujijo murumva icyo nshaka kubaza sinzi ukuntu muza ibintu nk'ibyo bizafuturuka kurushaho no kugira ngo ariko mugaragarize abanyarwanda ubushake bwanyu n'ubushobozi n'ubuhanga muri icya kindi navuze cyo kugira ngo abantu abanyarwanda bavuge bati ntacyo badakora ngo uh, nubwo ibintu byo gutatana no gutumvikana bagerageze bagaragaze yuko hari ubushake bwo uh, gukora politiki regani n'ubwo bushobozi no kumenya sitarateji zo kugira ngo ibibazo nk'ibyo bikemuke kuko uh, niba buria ubutegetsi bwo mu rwanda bunengwa uh, amacakubiri ni abanyapolitike noneho batavuga rumwe nabo bo kwerekana yuko bo hari icyo babashije kirenze icyabariye ni ako kantu wagira ngo mufuture abantu bamenye ngo amategeko imbere y'amategeko kuko niba ari ishyirahamwe ishyirahamwe rigira amategeko runaka mu gihugu runaka barukunesa bemeza bati koko iri shyaka riyobowe nawe ibyo abanyarwanda hari icyo mwari bubabwira uyu munsi abantu bahagarariye abitwa ko aribo bayobozi baranitse cyangwa bagize baranitse ibyo bice bibiri bisa aho biteza urujijo amategeko agenga ishyirahamwe runaka aba yeme ubungubu abanyarwanda bavuga yuko ari bandi murakoze murakoze urakoze cyane ye hari hari uwifuza kugira ibyo yagerageza gutanga ibisobanuro yego bya jean claude murindahabi ariko abari kubariza n'abandi benshi bafite bagifite urwo rujijo ari uwifuza kuba yamusubiza arakoze claude kandi twongere tumushimire kuko abanyamakuru nyine babariza rubanda ariko reka ndavuga ibintu bibiri icya mbere ni ni ukuvuga ngo twebwe icyifuzo cyacu kandi na bagenzi banjye nk'uko turi kumwe hano kandi na Ambasada yabikomojeho twebwe icyifuzo cyacu ni ugushyira hamwe kandi n'ubwo ibyo byose birimo biba wabasabye yuko ibyo barimo babanza bakabereka tukaganira tukareba ukuntu ihuriro ryakomeza atari ngombwa kugira ngo batagiye mu myanya cyangwa mu gihe batabaye abayobozi ari ukuvuga yuko sitarawgu ikwiye guhagarara cyangwa kurwanira uburenganzira bw'abanyarwanda bikwiye guhagarara icyo twabikozeho rero twebwe kandi tucyumva tubona n'ubu twabikoraho ngira ngo nicyo muza bikorwa yavuze ati aba ni abavandimwe bacu ni abanyarwanda twebwe na nubu turacyifuza yuko baza tugakomezanya urugendo ariko bakumva yuko dukwiye kubikora mu bwumvikane tukabikora mu nyungu z'abaturage kandi mu buryo bushingiye ku mahame ya demokarasi ibyo ni ibisobanura yuko abaturage bakwiye gushyirwa ati ada senta cyangwa hagati y'ibikorwa byose akaba ari bo tureba twebwe ntitwirebe ku giti cyacu kuko tugiye kwimakaza iyo mitekerereze n'iyo myumvire naho twaba tujya naho twaba dutandukaniye n'abo turwanya ariko twabasabye yuko duhura baranga baravuga ngo ibyo byaba ari nko kuduha agaciro kandi turi turabivugira kuri iri radiyo cyangwa turibwira abanyamakuru twabwiye n'abo bafatanyije nabo mu nkingi ntabwo ari ibanga turababwira tuti abo bagenzi bacu n'ibibazo byabo uko biteye ni rimwe kabiri gatatu niba kuko rimwe twari kumwe n'abafite nk'ihuriro noneho tubagaragariza amafuti yabo n'ibintu bakora icyo bakoze baravuze ngo nta n'ubwo bashobora kutwegera ngo tuganire nabo naho kuko ibi ntabwo biba ari ibanga ikindi turavuga iteme cyangwa arabibi iyo twebwe twatanye ikimenyetso mvuga hari harimo yewe nababwira n'amazina kuko porotike sibanga umunyamabanga wacu yari mwe yasigaye muri arabibi vayisekeya hakizimana arage ariko wasezeraga ibyo nibyo byo bintu twumvije ko ihuriro ntaho ririmo rijya turushaho kuba mufite abantu mu muryango bangahe buri umwe akazajya asezera uko ashatse cyangwa nk'aho ari bo bihaye uburenganzira bwo kujyayo cyangwa ari bo bihaye izo mandati zo kujyayo iyo myumvire rero yose urumva ikibazo gihari kandi na n'ubu komerede imurinda habi twaguhereza n'iyasayinimenti twakubwira tuzagenda udushakira abo bagenzi bacu uzabazane tuganire nabo mbehe cyangwa uduhereze n'umwanya kuri radiyo yawe bazaze bagehu uretse kuza kuvuga ngo aba ntabwo muri ihuriro ntabwo muri ihuriro baze basobanura ikibazo icyo ari cyo batubwire abayoboke bahagarariye ni bande ariko nubwo baba badahagarariye abo bayoboke twebwe turabakeneye nk'abayoboke kandi baba bashaka n'ubuyobozi bakabusaba abayoboke bagihari urabyumva rero twebwe ntabwo tuvuga yuko ibiraro twabifunze oya ibiraro birahari nibyo turimo twubaka turifuza yuko baza tukaganira baza baka bakumva yuko amahame ya demokarasi ari yo akwiye kuba atureba reka mvuga ko ikintu bavuze ngo haba ibifu binini cyangwa nibo nawe babivuze cyangwa bafite ibyo barimo ubu se wanditse urwandiko yari ari igiki nta n'icyo nzi icyo yari cyo twahuriye twese mu buhunzi turi abanyarwanda suri ngo sinzi ni dogita ni roya ni banka n'ubundi n'ibyo ari byo ariko ibyo ntabwo ari byo dushyira imbere nawe ukwiye kuzana hano igifu kinini cyangwa ibyo ari byo oya dukwiye kumva yuko tureshya uburenganzira dufite bumwe ntihagire umuntu wumva ko afite icyo yitwaza ngo afate mikoro yimu abando ya ibyo ntabwo ari byo byadufasha rero komerede claude muri nabi icyo dusaba twebwe ni uko aba bagenzi bacu turi abanyarwanda n'ubu nk'uko tuganirira ni narabibi abafasha kugira ngo baze tuganire twebwe aho tugeze twifuza yuko baba bahari tukanaganira ariko twebwe aho tugeze barahunga bakagenda cyangwa bakabwira bakandikira bari bahari ngo namwe nimuhave mugende ubu se ni twebwe waba uvuga ngo urashaka ubu se hariya ni siko yigeze kwandika twandikira ibihugu tuvuga ngo turashaka n'ibiganiro na waba ushaka kuganira na kagame uzi umwicanye uruharwa abo mwakora ngo ukumva muti ngo muganire oya twebwe twumva yuko kandi ndabivuga mu buryo nicishije bugufi abo bakuru bacu bacyuye igihe bakwiye kumva yuko kuvuga ngo uri mu mwanya ibyo ntabwo ari byo byangombwa ahubwo barebe uri mu mwanya urawukoramo iki urenda kuwukoresha iki urimo ngo umare iki rero ndabasaba yuko bakwiye kuzumva yuko bagomba kwicisha bugufi bakaza bakasaba ko bahura n'ubuyobozi bw'ihuriro ubu buriho tukaganira tugakomeza nk'ihuriro uko ryari rimeze icyo ni ikigaragaza ibyo twebwe twifuza gukora rero ibindi by'amategeko amategeko yose nibo bayishe yose barayafashe barayica niyo mpamvu abaturage babafashe bakababwira bati nimugiruhande aba ni bo dushyizeho kugira ngo rero bayobore iyi mpamvu rero icyo dusaba abanyarwanda ni ukuvuga ngo ariko si ubu ngubu nke ni igice turimo dukorera abanyarwanda abanyarwanda barifuza ko dushyira hamwe ese bakwiye kuba bitandukanya iyo uvuze arabibi ifite imiryango ya Civil Society ishyikanwa mirongo itatu n'ayandi mashyaka wowe niba hari n'ikintu na kimwe mutumvikanyeho kimwe cyangwa bibiri urasohoka kuki mbe hatari ufata wa mwanya ngo mukiganireho dore se iyo uvuze kubaka kubaka bivuze iki ni ukuvuga yuko uza winjira mu nzu yarangiye kubaka bivuze yuko burigi birudazi mugiye kubaka ibiraro bitari bihari bisobanuye yuko muzaza mufite imyumvire itandukanye muhumuriza bumvaga yuko Erega dufite amateka akomeye azadusaba yuko dukwiye kuganira kandi tukaganira ibintu bikomeye bikomeretsa n'abandi bakomeretse imitwe yashyuha mukabaza mukagenda mukongera mugakura inganda mukongera mukagaruka mukaganira niko tuzubaka u rwanda ariko niba wumva uzaza kugira ngo wowe ufate ubwire abantu sipiki bayimire bunguri none se niki cyabakuwe mu rwanda rero icyo twakwizeza ndakubwira nk'umuyobozi w'ihuriro nyarwanda twebwe turi openi imiryango irafunguye kuganira nawe bagenzi bacu ariko icyo tubasaba ni ukugira ngo bagabanye urugomo rwo kwirirwa batange ibipapuro bavuga ngo ntabwo turi rnc ibyo ni ibintu nawe bisekeje kuko aho wajya hose ubu se wajya ahantu ukavuga ngo serugendo saa rnc n'ukundo saa rnc mukombozi wariyoba awusiteriya ufite umuntu n'umwe ufite umuntu muri uk ukavuga ngo abahagarariye abantu bangana gutyo ntabwo ari ihuriro ibyo ni urugomo nukwijijisha ni ibintu koko bidakwiye kuba bivugwa n'abo bagenzi bacu kuko turabubaha turasaba yuko bazajya bavuga ibintu biba nabo bikibahesha icyubahiro badakwiye kujya mu bintu nk'ibyo bitari ngombwa ikindi narangiza mvuga ni uko twese uri hejuru cyangwa ufite uburenganzira buri tw'ubundi ku rwanda aho kumva ngo twe n'ikibazo twebwe ntabwo ari ikibazo cyacu ikibazo cyacu kiracyari kagame niyo mpamvu twifuza imiryango yose amashyaka yose yuko twashyira hamwe kuko niba tugifite ibibazo turwana hagati yacu tuzabona ingufu zizarwanya kagame zikamutsinda rero tubanze twirebe twebwe dushakisha ingufu hagati yacu mu gufatanya noneho tugende turwanye akarengane mu rwanda kandi tubikoze dutyo tuzatsinda urakoze sekuritari urakoze cyane urakoze cyane ku magambo meza ya soni dumva sinzi niba jean claude nizere yuko agusubije iki ni ikibazo tuzakomeza kugerageza gushakira umuti nk'uko wabivugaga kuko gushyira abanyarwanda hamwe nicyo kintu kituraje ishinga sinzi rero niba hari undi ufite icyo yakongeraho cyangwa se wifuza kugira ikindi yavuga yatangariza abayoboke abanyarwanda muri rusange inshuti n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo dukomeze ariko tujya ku musozi ngira ngo urakoze cyanyuma ndi buvuge niba nta kindi kibazo ndakeje n'ibyo nshyira yabivuze kandi wenda ndagira ngo mbisubiremo tubibwire n'abanyarwanda muri rusange badukurikiye ndetse n'abazakurikiye iki kiganiro nyuma politike dukwiye gukora cyangwa direkishe dukwiye gufata muri uru bugamba ntabwo ari ukugendera ku marangamutima ntabwo ari kugendera kuri runaka n'umwumvishe gucya cyangwa mubona gutya ku giti cyawe tugomba kwemera ko kugira ngo tuzabashe guha abanyarwanda ibyo tuvuga dushatse kubaha hari umuti ushaririye tugomba kunywa tugomba guca bugufi tukemera ko turi sosiyete igoye kandi imwe n'ubwo igoye iyi sosiyete igoye kandi dusangiye twese duhuriyemo irimo abantu irimo abicanyi badewe irimo ababicanyi abahana n'abatararanywa irimo abana n'abasaza irimo abasore n'inkumi dufite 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 icyo wakwita sosiyete sosiyete ya mfite nibyo byo ngibyo ibamo abantu benshi bameze gutyo niba ufite sosiyete imeze gutyo rero ukaba utekereza ko uzahitamo gukorana nabo wo nawe udashobora gukorana nabo ntabwo ushobora kuropera izo nsosiyete ibyo ngibyo iyo sosiyete bivuga ko hari uburyo tugomba guhura n'ubwo tutakorana ibintu byose ariko hari aho tugomba guhurira niba hari ikintu ntekereza ko amfite abantu bagomba kwanariza neza kandi bazakibona umutego wo kugeza uyu munsi dufite twananiwe kwikuramo ni umutego wo kuba umutegokuba mutugurupe duto kwitwa ishyaka runaka ishyirahamwe runaka nda ni akanakandukangiriningi perezida n'ingirakwiyo icyo ni ikibazo gikomeye cyane hari ishyirahamwe rya politiki rihicara hariya rimurika avuga ngo niba mwimu utaje hano nta muri gukora abandi bati ni bamutazi ahangaha ntakimuruhuko ariko umubwira uti oke wowe uri gukora byinshi wagerageza ukazana nawe wari abari gukora bike mukabishyira hamwe ugasanga ntabwo abishaka kubera ko kuri we ikintu gifite akamaro si ibikorwa ahubwo ni umwanya wafite ibi rero ibi nicyo kibazo gikomeye dufite abantu bagomba kureba neza ni nacyo kibazo ubona rimwe na rimwe muri bagenzi bacu ikintu bita imyanya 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 ni ikibazo gikomeye mu banyarwanda bagira ngo imyanya abantu barayibahendera abantu rero bashyire umutima hamwe abantu bace bugufi niba ari ahantu ukabona ibyo ukora ari pozitifu ariko iyo mvuga pozitifite ni mu bijyanye no gukuraho ingoma yiri gutwica buri munsi iduhiga ikakubuza kugira ibanke ikakubuza kugira icyo wakora cyangwa se igafunga abantu bacu niba hantu uri ubona kontribusiyo itanga ari pozitifu ngewe ntawe n'ubwo nakugira ngo ino hantu muri amwe nta mpamvu dukeneye twese gukora kontribusiyo iri pozitifu ijyana hariya hantu n'ubona oruganizasiyo iri kurwanira amazina uzayibaze niba hari iyindi poroje ifite niba ikwereka bizantangaza dukeneye poroje zikoraho fpr butegetsi oruganizasiyo idafite izo poroje ntabwo iyo ari oruganizasiyo abantu bakwiye kuba barimo ibyo ni ibintu abantu baguye gusobanukirwa ku bijyanye rero no kuvanga ngo abantu bazadutandukanya bateye urujijo bazakomeza kurwamo n'ibyo ariko bazadutandukanyiriza kubikorwa kubiko. ntabwo ibikorwa byacu bizaba negative ntabwo tuzajya muri poroje negative zo so kurwanya abandi bantu barwanya ubutegetsi bivuga ngo diregisiyo dufata niyo bafata niho muzadutandukanyiriza burya bibiriya hari ibintu uvuga iravuga ngo niba umuntu atakurwanya aba ari kumwe nawe ariko iyo akurwanya nyine ntabwo muri kumwe ubwo rero muri make ntabwo nshaka gutinda magambo ariko diferanse cyangwa imitandukanirize izagaragarira mu bikorwa murakoze urakoze cyane urakoze cyane ku magambo meza ndumva yanongeraga yasubizaga nko ku byo murinda habi yibazaga yanabarizaga n'abanyarwanda muri rusange ubwo rero niba sinzi niba nta wundi ufite wifuza kugira ijambo kuko nta dushaka ushaka ko yariwitanira ijambo ariko twafashe umwanya uhagije wo gusobanura ndumva rero twatangira tukagenda tugana ku musozo icy'ingenzi ubutaha tuzagaruka tubwira abanyarwanda noneho ibijyanye mu by'ukuri na gahunda iturazishinga yakagombye ishinga twese abanyarwanda twifuza impinduka y'ubutegetsi bw'igitugu burangajwe imbere na paul kagame bwo kugira ngo turebe ukuntu natwe twazongera gusubira mu gihugu tukagira igihugu cyiza kiyobowe neza abanyarwanda bose bibonamo badasumbanishwa kandi basangira ugukira no gukina ubwo rero ntabatsindiye sinzi niba nasubiza ijambo turimenye uko dusoza ugasoza cyangwa se niba abanyamakuru bacu murumva mwanyuzwe mbere yuko dusoza niba ntawe ufite rero ijambo ubwo cyangwa se nta wifuza kugira ikindi yakongeraho ubwo twavuga yuko twanyuzwe ubwo ibindi ni ubutaha iyi ngiyi ntabwo ari conference ya nyuma dukoze nizere ko ubutaha tuzaza kuzageza no ku banyarwanda ku byo tuzaba turi kugenda tugeraho bituganisha ku ntego nyamukuru yo kugira ngo natwe dusubirane igihugu dukureho ubuyobozi bubi abanyarwanda batahe be kwitwa impunzi abanyarwanda batekane abanyarwanda batunge batunganirwe ubwo rero ni byo ahubwo ubutaha aho kugira ngo tuzagaruke tuganira ibyo abantu batumvikanyeho tuzagaruka noneho tuganiriza abanyarwanda tunaganira kuri gahunda ariko twebwe kugira ngo twongere dushimangire neza ibyavuzwe twebwe turangazwe no kugira ngo abanyarwanda bongere babumwe bayoborwe neza nta gupfa nta nyagukira nta bifi binini bigomba kwikubira ibya rubanda byose abandi bagasigara ari abakene kwifuza igihugu tuzaraga abana bacu cyiza gitekanye cyubatse neza kitubakiye bamwe giteye imbere kivuza abanyarwanda kigisha abana babo mu gihe bakeneye kwiga bakiri batoya kandi byose tuzabigeraho mu gihe tuzaba dukomeje gushyira hamwe akaba ari nayo mpamvu twongeye gufata icyemezo cyo kugaruka muri arabibi kugira ngo dukomeze dushyire imbaraga hamwe nta kuvangura kandi ni nabwo tuzabasha kugera ku bwiyongenya kuri atari burya bwa fpr na kagame ye bakomeza kubeshya bakatubwira ibipimo biri hejuru ariko mu by'ukuri hari abanyarwanda benshi barenganywa barenganyijwe basumbanishijwe ibyo rero ntabwo bifasha mu bwiyunge ahubwo gukomeza gushyiramo imbaraga mu gukomeza mu kuganira cyane cyane no ku bibazo bimwe na bimwe byatejwe n'amateka abanyarwanda twanyuzemo yacu ibyo byose ni ibyacu ni twe tugomba kubiganira nitwe tugomba kuzabibonera ibisubizo ngo akimuha nakaza imvura ihise n'umuturanyi n'umunyamahanga uzaza kugufasha azaza kugutera inkunga ariko mu by'ukuri tugomba kumva ko inshingano ari izacu kuko ni twebwe banyarwanda kandi u rwanda ni urwacu murakoze cyane rero ubwo niba hari ushaka kuba yavuga ijambo risoza nabaha umwanya murakoze urakoze komorere esigi kandi kagushimire cyane kuba akazi ukoze nshimire abanyamakuru baje kugira ngo bifatanye natwe muri uyu mwanya twagira ngo tugire icyo tubwira abanyarwanda nshimire komerede vayise cyeya turi kumwe hano by'umwihariko nshimire ambasada uhagarariye arabibi komerede jean marie rero ngewe icyo nasoreza aho mbabwira kandi mu by'ukuri twebwe nk'ihuriro nyarwanda turashimishwa cyane kandi mu buryo bwimazeyo cyangwa bikomeye cyane kuba twebwe twaragarutse muri arabibi kuko impamvu zatugaruye ni impamvu zatumye tuyitangirana twayitangiye tuyitangirana na bagenzi bacu twumvaga impamvu yatangiye izo mpamvu zigomba gusozwa kandi tubashimira akazi keza y'uko mukomeje kubaka ibiraro kugira ngo abanyarwanda bakomeze kwishyira hamwe ntabwo bizatworohera ariko n'icyo bisaba hari ugeze kuvuga ngo abanyarwanda dukeneye umuti usharira kuko nibo wonyine uzatuvura indwara turwaye tugomba gutangira kwimenyereza yuko ubuvuze icyo udashaka kumva ntabwo ari umwanzi nuko ariko wagitekereza nawe ushobora kuvuga icyawe uko atagishaka ariko mukagira aho muhuriza kandi mutabaye abanza ikindi dukwiye gushakisha cyane ibiduhuza aho kugira ngo turangamire ibidutandukanye kuko ayo mateka ntabwo azatuma twubaka igihugu ikindi ubu turi aha ngaha tuvuga ngo tugerageza kubasobanurira yuko turi ihuriro nyarwanda umwimerere ntabwo twirengagije uruhare rwa bagenzi bacu bagize mu kubaka iryo zina mu kubaka imbaraga za rnc yari ifite n'ubwo yagiye izitakaza tukaba rero tunabasaba yuko ahubwo bakwiye kuza tukongera tukubakira hamwe aho kugira ngo birirwe kandi bakora ibitari bintu bigaragaza amahame y'ihuriro nyarwanda izo contribution zabo turazemera ariko ubu ubungubu bakwiye kumva yuko niba bayoboke barabashyize uruhande bafite ubundi buryo bashobora gukontributinka cyangwa gukomeza bashyiraho undi muganda atari ugusenya ahubwo ubufatanye bw'abanyarwanda muri rusange ntabwo ndi bubatindire rero ikindi n'uko uh, twebwe uh, turabizeza yuko ubu bufatanye bwacu bwarabb tuzakomeza no gushakisha indi miryango n'iyindi mitwe ya porotike kugira ngo dukomeze kwishyira hamwe kuko abanyarwanda barakandamijwe bakandagiwe ku gakano urusyo kagame yabubitseho urusyo aho kugira ngo turebe uruhande twese mureka amaso tuyashyira imbere dufatanye ingufu kugira ngo dutabare abanyarwanda bari mu kangaratete rero nk'uko umuvugizi yabivuze kandi ari wese kuri genero tuzongera tubasabe kuganira namwe tubagezaho gahunda dufite mu rwego rwo kuba rwo iyi ntambara turimo n'uburyo tugomba gushakisha ingufu mu banyarwanda bagenzi bacu kugira ngo dukomeze dufatanye dutsinde umwanzi ari we kagame umwanzi w'amahoro y'abanyarwanda bose mwakoze cyane kudutega amatwi mwakoze kuza w'iteka komeza tugirire neza imana idufashe dutsinde umwanzi tube twashyitse abanyarwanda